Sha kuba mugufi si ikintu mwa. Ugize ngo iki? Ibaze ko ngiye gufata irangamuntu ngasanga n'amaguru yarajeho. Ugenda utamfolowinze mwana. Umva muko. Niba ngukunze wimpatira kugupostinga. Ugize ngo iki? Alaikum assalam. Kuko umutima wanjye niwo wagukunze. Wishaka gukinira muri mega zanjye. Ugenda utamfolowinze mwana. Nyuma yuko nshatse akazi nkakabura. Ubu gahunda ihari ni ukubana n'ababyeyi mpaka bandambirwa bakimuka. Ugenda utamfolowinze mwana, gusa niba ufite ikibazo bakaba barakuroze imirima yawe bakaba barayihumanyije ntiyera ukaba waribwe cyangwa se warayibwe, hamagara muganga kuri nimero abigufashemo. Ku bindi bisobanuro ushaka kumenya ibyinshi akora, reba link muri comment urebe video, hari video ndende isobanura ibintu agenda akora. Ciao ciao. Sha burya koko nta muntu ufite ikinyabupfura nk'umuntu ugiye kuguza amafaranga. Uyu munsi hari umuntu waje kunguza amafaranga, maze ageze iwanjye abona imbwa yanjye, maze ayisuhuza mu kajwi gatuje ati, bite Magi, ejo wamutse neza. Ugenda utamfolowinze mwana, gusa abantu nk'abo niko musore. Ese we uri kugendera na sheri wawe mu nzira ajya gufata akabokora? Oya. Cyangwa namwe muba mushoreranye umwe imbere undi nyuma nk'Abisirayeli bava muri Egiputa? Ugenda utamfolowinze mwana. Muzi impamvu umusore ananirwa guterura ibiro 50 bya cement ariko umukobwa w'ibiro 80 akamugegira akamuterura? Oya. Impamvu ashobora guterura uwo mukobwa w'ibiro 80? Iyo amuteruye Satani aramufasha. Abasore nk'abo mwisubireho mfolowinga mwana. Mu bushakashatsi bwakozwe n'Abanyamerika banzuye ko nta nyamaswa yiruka cyane ku isi kurusha umukobwa witeye make-up iyo abonye imvura ikubye. Ndabeshye se, ntugende utamfolowinze mwana. Nkubuze napfa, sinzi uko nari kumera iyo ntakubona. Aya magambo ugomba kuyabwira gafuka k'umuceri wa musore we nawe wa mukobwa we. Nizere ko mwumvishe, sinzabisubiremo. Utazagira umukobwa umbwira ngo ngambuza yapfa turi kugendana. What? Sheri ndagukumbuye ejo nzaza kugusura. Iryo jambo ryatuma umusore akoropesha geto ye amazi ashyushye. Ugenda utamfolowinze mwana. Sha hari igihe mba nicariye niturije, hajya kumva mu mutwe ngo Kasongo yeye. Ugenda utamfolowinze mwana. Folowinga mwana. Musore wanjye.
niba sheri wawe aza kugusura ari uko yabanje kukwaka tiki, inama nakugira mupowe, kuko si umukunzi ahubwo ni umujura urya utwawe akoresheje uburiganya. Winga mwana, hamagara muganga kuri iyi nimero agufashe ku kibazo cyose waba ufite. Ni muganga gakondo, avura amarozi, arahumanura ibibanza bya bazinze, arabizingura, inyatsi ewana byose arakirininga kabisa. Ushaka kumenya byinshi agenda akora, reba link muri comment urebe video uraza kumbwira nyuma. Sha kuba mugufi si ikintu mwa, ugize ngo iki Salama alaikum. Ibaze ko ngiye gufata irangamuntu ngasanga n'amaguru yarajeho. Ugenda utamfolowinze mwana, gusa niba barakuroze imirima yayo ikabitera, umwana wawe baramuroze, urwaye amahumane ewana, ukeka yuko ufite inyatsi, hamagara muganga kuri nimero abigufashe mu buri kibazo cyose ufite, ari buze kukigufashamo kandi kijye ku murongo. Ku bindi bisobanuro cyangwa ukeneye kumenya ibindi byinshi agenda akora, reba video muri comment, reba link muri comment urebe video uraza kunshimira nyuma. Umva musore, waruzi ko iyo uri konka amabere y'umukobwa wakuyemo inda, ugize ngo iki uba uri kwirira ku mitungo ya nyakwigendera. Ntugende utamfolowinze mwana. Mu Rwanda niba usanga umukobwa amara amasaha 2 ari kwitera make-up, yasohoka hanze abasore tukirebera nyashi gusa. Ntugende utamfolowinze mwana. Abakobwa gusa ako kantu mugakosore, niba ufite nyashi rwose nta mpamvu yo kwirirwa witera izo make-up rwose, no kwivuna. Munyiterera inkunga nigurira amakayidore nashiriwe mwana, sigaye kugakayi kamwe. Sha mu by'ukuri ibi bintu birababaje mwa. ugize ngo iki Salama alaikum. Iyo ntekereje ukuntu Amerika igeze kure mu gukora imodoka zikoresha amashanyarazi, sha naho twe mu Rwanda tugeze kure mu gukora imiti yongera akanyabugabo n'amavangingo. Ugenda utamfolowinze mwana. Sha mu by'ukuri abakobwa barakize mwa. Ibaze ko bo bakora kwibera igihe cyose bashakiye. Ntugende utamfolowinze mwana. Mukanya sheri wanjye arampamagaye arambwira ngo impana zampa amaze kuyogosha. None ndagira ngo munsobanure, mwebwe murumva iyo mpana ari nkiko nje byanyobeye. Followinga mwana, gusa ku bantu bashaka kwamamaza, murabizi umukobwa wabuze umuranga yaheze mwanyina, mumpamagare kuri iyi nimero mbere ku tuntu twikorera. Sha sinzibagirwa ririya joro ryo kuri Saint Valentin mwa. Narabanje nkuramo ijipo, turashize none ndangije manura n'ikarisi. Uko niko nabonye umwanya wo kwanika ipantaro yanjye. Warocyatse kese ziba. Followinga mwana. Mukanya narindi kuganira na papa. Salama alaikum.
sinzi ukuntu abuze akantu numva karansekeje ndabubwira nti sha noneho ubaye umugabo. None ndi kumva ari kuguza amafaranga yo kugura umuhoro. Salam alaikum. Ubanza ejo turaja gutema amasaka. Ugenda utamforowinze mwana.